Mama bebe, ariko mama bebe. Genda utuzanire icyo kunywa muri firigo, dore icyaka kiratwishe. Ihute shaka Kafiruna, ihute. Uraje urebe intambara y'umushari n'umukafiruna shaka. Chéri, reka murebere uko habaye. Yesu we, uzi ko ijisho barikomoye? Sha, uyu munsi ndabona nazindutse. Amateraniro y'uyu munsi araba aryoshye kuko ndabona nazindutse. Igikoma nakinyweye, ko Beni nashaka bwirirwe n'undi ninjye wabivunikiye. Ariko kubw'umurimo w'Imana, bivuze ko iyo pasiteri yahaze, nabo mu muryango we baba bahaze. Mama bebe, mama bebe, ariko mama bebe, kandi ubu nasiga mukonyoye. N'ubundi nsanzwe nsengera abarwaye n'abavunitse bagakira. Nta gikonyora ngiye nkajya kwicuza ibyaha. Ariko mama bebe, ntabwo wumva. Karame, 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 umugabo mwiza usumba ibiti byose, ukaba hasi nk'amazi, ukitonda nk'ifoto, ukagira imbaraga nk'iz'intare ishaje. Mukunzi mwiza, narindi mu gikoni ntabwo nari nakumvise. Mugabo mwiza ufite ikirenge nk'icya nyamukandagira mu rusengero hakatsa imitutu, nakwitabye wagafana Arsenal. Yego, umugore mwiza ukabyina inana. Kerewe nzanira Bibiliya w'intereye mitoma yawe shabanguka. Reka nyiza nimwakire. Urakoze mugore mwiza, reka ngende. Yego. Aho ngize amahirwe cya kigabo kiragiye, n'ubundi nari nkirambiwe. Reka nihamagarire mutongo mutoka mbari wanjye abe byose. Halo, uri hese mugabo wanjye mwiza wa kabiri nkunda kurusha abandi? Banguka, banguka, ya Babiloni yagiye, iriyambiye yagiye, ngwino turyoshye. Reka rwose ni wowe nari naravuze. Ese ni wowe ngo amusha? Uzi ko nabona nari naravuze ku isi yose. Umeze ute? Imeze neza. Si ubu koko nawe ngukumbuye. Nanjye ibintu tuvugiye rimwe we. None se gahunda rero ni ukwihutisha. Injira ashaka ugira. Rwose ni uku ahubwo undi sagize ngo nta nubwo naherukaga rwose, ariko uvuga ko njye ntabwo njya hino ubwo si Ariko numva. ndabizi rwose. Ni kumva n'inkweto zazo ziri kuncyugira. Umva, usanze nenda gupfa. Yego. Aho se wabiheruka? Mbiheruka he? Aha. Cya Ntabwo kigo aherukaga cya kigo warambwiye ngo ni ikimaragunga. Nta kanyenga yaherukaga kuza, ukuntu buriya nashize. Do ubu ngubu rero nanjye ubu ngubu mbonye gakurohaga. Ndakuzi wewe rwose, imbere cyane. Imbere ubu kabanza n'inkungiza, ahubwo ubu ngubu Rwose. Ahubwo reka tugende, tugire vuba vuba, tugende ahubwo. Apostle, we hear of this. Alo, yego chéri. Ugeze hehe? Nta kibazo, banguka, banguka. None se umusheri wundi ni uwuhe kandi ni icy'abanyarwanda? Tuza, ni umuntu usanzwe. Nose ntabwo uzi ko abantu b'iki gihe bitana ba chéri nabi bapanga? Ngize nka ubu nanyobe ukuntu byari bigenze. Oya, tuza. Hodi, hodi. Oh, chéri. Ah, Karibu. meze bite se? Umeze ute? Ah, meze neza cyane. Ariko mana, nari mukumbuye. Sha, meze ute se? Meze neza. Sha, rwose magereye kabisa. Si bwa bwanwa bwawe bwarakuze? Bwarakuze. Nose chéri, ku musigiti biragenda? Cyane kabisa, nta kibazo. Abaje n'abaje baraza, nta kibazo. Ujya kwicara hariya, nari nagukumbuye sha, reka mbanze ngukikire sha. Yego sha, sinari nanabiherutse. Bisa n'ubwo nari umugabo w'umukafiri, nta kibazo kabisa. Nta kibazo, nta kibazo. None se kariya kagabo kicaye ari hakurya? Uriya ni umukozi navanye i Musanze. Aha. Mukicarana muri salo nta soni? Sha, ntacyo biba bitwaye, ariko nyine ni kuriya biba bimeze. Nta kibazo, ariko se buriya kagiye tukikorera ibyacu, si byo byaba byiza? Umva kado, genda utuzanire icyo kunywa muri firigo, dore icyaka kiratwishe. Ihute shaka Firona, ihute. Ako se? Se kiriya gikozi noneho kiri he, ko mbona kitari kuza? Reka, hari nakirambiwe kiriya kinazi. We Kadogo, Kadogo! Ako se sha, ubundi uri kugaburira inkoko, uri kugaburira ingurube? Ese ubwo nta nubwo wakubaha abantu ngo ubifate usuke? Eh? Sukira abandi, ariko ibi ni ibiki Banyarwanda? Wowe ubundi usanzwe uri umugabo wa hano? Mbujijwe n'iki se sha? Nabyihangana, njye naje mu kazi nk'ako waje mureka ubu gutya aho ngaho. Akazi najemo? None se uri umugore wawe? Naje mu kahe kazi? Matilda ntabwo ari umugore wawe, azagira uko ubu gutya aho ngaho. Reka nanjye nikorera akazi, va mu nzu ahubwo ntaza kukuvunira Byose umutwe. nibyo bikubajije. Ajya pasiteri, umugabo si pasiteri. Zabyimbije umutwe mu nture. Njyewe ntabwo. Uraje ubureba intambara y'umushari n'umukafiri unashaka. Chéri, reka murebere uko habaye. Yesu we, uzi ko ijisho barikomoye? Asike, mureke mbabwire, mwese muri abinjira, ntawe uruta umugabo wanjye. Ukuramo imyenda mbere niwe tujyana mu cyumba. Wandetse ngikuramo ipfa. Sikora nibagiye igitabo cy'indirimbo nari nkiri hafi, reka nsubire njye kukizana. Mwabe kingura vuba utanyereza rwose, nari nibagiwe. Mwabe kingura urukuninza. Pasiteri aragarutse, weshe umunsi wa mbere cyangwa vuba vayo, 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 vayo. Mugabo mwiza, ni mwinjire. Yewe, ugira ngo se ugira ndatinda? Nari nzi gutora indirimbo nari ku meza. Yewe, reka nyitore Hafi. Hano. Ndayizi, ndi buyikurebere. Kunyukije nasize munsi y'ameza amateraniro y'ubushize. Oya, have, wikirushya, ariko ntukirushye, warashatse umugore. Ngaho nta kibazo, reka. Ndayigushakira. Muri se ugira ndatinda, reka no kwitora. Ahubwo reka nkubwire, amavuta yashize. Amavuta? Kandi narebye n'umuceri nsanga washize. Kandi no ku ishuri umwana bamwirukanye. Yo, reka nkubwire ariko. Njyewe iyi si Bibiliya, wo hejuru azabikora. Wo hejuru? Wo hejuru. Ntabwo nabyihangana njyewe, njye ntabwo nabikora njyenyine. Ubu si urwo hasi rwari rukumara, njye ntabwo nabikora njyenyine. Reka, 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 njye ntabwo nabikora njyenyine, njye ntabwo nabikora urwo hasi wewe. Ntabwo nabikora njyenyine, babuze uwo hejuru. Toke shitani mu rugo rwanjye. Erega yari nabikubwiye, nagukoreye njye. Ubundi Aha nkanitswe ba TV, dukeneye iki? Mama, mama, mama. Ah, nakubwiye. Like. Mama, subscribe. Aha. Ah, share. Ah, share. Dukeneye subscribe, share and like and comment in the Nitwe Bami TV. TV. Yo. Uri kudukamera? Kugenda. Iki kigo.